Oya, mbabarira, ndakwinginze. Oya mbe, oya mbe, guhita uyishyira mu gibanza nshyuhishe, ariko umwanya munini kamwereke ibintu ukora, sibyo? Gukora iki? Banza, okay, kamwereke. Urabona n'ubundi igituba cyageze. Shyiramo intoki ebyiri, shyiramo intoki ebyiri. Mbega ko ntanyura cyane gutyo, zirajyamo, ndabizi. Oya, reka gutangira cyane. Zagiyemo. Yego, noneho urimo kurunguruka. Zagiyemo. Okay, izo ni ebyiri gusa cyane, eshatu? Ni ebyiri, bébé, urabagira ngo ni eshatu. Ingaho. Urusya. Sunikamo cyane bisho. Ntuzanyage. Ibi ntabwo nakwanga, chéri. Ayiwe, chéri, siko mbabaje. Abasore babaye. Nababaye. Aka kantu konyine ngiye nibukora, abona butetema, butetema, butetema. Kamubwiza ukuri. Ejo bundi none waransikoye kabisa, ndavuga uti: "Wow, mbega ibizi we!" Noneho numvaga Ese wakomeza. Urabikunze? Emaye, narabikunze byatari, nari maze igihe Uzi yuko naremeye. Kuko nari maze igihe mbikora nyine, buri gihe nza naniwe. Ejo bundi warabikoze, mbega umushyukwe! Noneho numvaga ikibura cyawe wakomeza ukagishyiramo, ukakimariramo, kandi nta nubwo nari nkiri Neza. kubabara, ikagera mu nda, nta nubwo nari nkiri kubabara. Ikibazo, ufite imboro nziza, chéri. Sure. Cyakoze, oya, ntabwo ngiye kuguha. Ese biriya bintu biragenda? Oya, ntabwo ngiye kuguha. Uzi ko isi utuma Oya. Isi utuma ntekereza. Chéri, oya. Siko n'ijwi ryanze kuza none ubwo. Chéri, Wagira ngo ni filime nkeneye, ntabwo ndi kumva. Chéri, uretse kunkoraho. Yemeze Si kuri kuriya. kunkora ku mabere bigira. Mbabarira, reka mbanza njye. Ukuri kwa kundi. Oya, ntabwo ndi tayari noneho, chéri, bari chéri, oya, ntabwo noneho ndebe kumfata ku Kare ngufu. Bubizanye. Ndebe kumfata ku Unyibukije nabi, uzi ko mpise numva nanjye mbikumbuye. Dore be, dore kubibona, reka dike biri kugenda, ukibona ko iri guhagarara. Nkore kuri pusi nawe nuko nabizi. Oya, chéri, oya. Dore ko gitose. Oya, nuko mvuye kunyara nubu kare. Ah, kandi yageze hanze. Ntukirize wumve ko atari Aya. Chéri, waretse. Nzi ko ari amavuta, wagira ngo ni iki. Shyiramo agatoki. Aya ntabwo yari amazi. Bébé, oya, iri kumbabaza, shyiramo kamwe. Dushyiramo ibitoki bibiri, urumva bibiri byahita bijyamo kandi kaba kafunze. Okay, reka nkwereke, sibyo? Ngazana nawe nyonke, dore n'ubundi yahagaze, iyi ni nyonke. Fungura neza. Ikibazo ni Sasha, iki gikandara uba wambaye, rebera. Ikibazo ntabwo nzabyibuka, ntabwo wowe ushaka guhita ugira ahantu. Yemeshere kuzana iki? Uri kubona ukuntu kireshya, urabona ukuntu kireshya? Wow! Iyo ndi kuyonka gutya, ndi konka ku mutwe, urabikunda? Hari ukuntu. Nabonye, ariko ukunda iyo nshyize imbere mfashe amabya. Hari ukuntu bigenda, uri kumva? Twatumye ijwi rishira. Manura kino gipantaro cyose. Hari ukuntu bigenda. Byagiyemo biranjena, kikuremo cyose. Yaza ufite umuzigo wa danger, ndawukunda danger. None. Ndashaka ko dufungura. Urusane rurakomeye, siko ryari yananiye, yari yananiye. Bébé, please give to me. Uzi ko duhura uwo munsi tuba turi kumwe mpita nibagirwa. Chéri, oya, mbabarira, ndakwinginze. Oya mbe, oya, muretse guhita uyishyira mu gibanza nshyuhishe, ariko umwanya munini kamwereke ibintu ukora, sibyo? Gukora iki? Banza, okay, kamwereke. Urabona n'ubundi igituba cyageze. Shyiramo intoki ebyiri, shyiramo intoki ebyiri. Mbega ko ntanyura cyane gutyo, zirajyamo, ndabizi. Oya, reka gutangira cyane. Zagiyemo. Yego, noneho urimo kurunguruka. Zagiyemo. Okay, izo ni ebyiri gusa cyane, eshatu? Ni ebyiri, bébé. Aho bagira ngo ni eshatu. Reka sinzi. Sunikamo cyane. Bisho. Ntabwo nakwanga, chéri. Noneho iyo ndi kuyonka. Usikumera isisi nkahita mbona ijoro. Zube. Ibintu ajya gukorera uyu munsi, ko n'ubundi mu minsi yo gusama. Mu minsi. Ntabwo nakorera. Ndabizi, ntabwo namufite. Wowe kumbeshya nacyo gihe niko bari bavuze ngo ntabwo ujya. Byibuze tuzashaka kanini. Urajya wama ariko yo kugura ikinini ubwo. Bingahe? Ariya ni bitanu, bitandatu. Bitanu urayama. Ariko ka bitanu ngo ntabwo gakora neza. Akora. Iyo shero yawe cyane gake cyane. Ese be? Oui. Chéri, waretse, dore buri gushyiramo intoki eshatu kandi wari uzi ko ntari kubibona. Dore reba dore. Bébé. Oui, chéri. Nshaka noneho kuyishyiramo. Oya, buretse chéri, komeza ubanza umweretse utunyana. Yenda guturika. Yenda guturika. Ah, bébé, nawe ntugapfe. Uko ni meza. Ese dore b'abaturanyi bari barahari? Ntabwo bari butwumve. Bareke, bareke, bareke. Baba badahari. Zana nkwereke, ishyiremo hano mu mabere. Ishyiremo hano mu mabere. Ese wateretse telefone hasi? Ubundi telefone yifashe mu biki? Phone tuyishyire hasi. Ishyire hasi, uyifite ku meza. Merci be. Oye. Byajya byari biryoshye. Byatari ngishyire. Se phone nta kibazo, byajya byari biryoshye. Niba chéri byari biryoshye. Ese nabikoze gute? Kuko nshaka ko biryoha noneho. Yego, chéri. Nshaka ko biryoha kurushaho. Ukarimo ukabanza ushyira mu mutwe gusa gutya, noneho tuyishyiramo yose umuntu aba Ndabanza. atarafunguka. Shyiramo umutwe wonyine. Gutya? Yego. Bimba wishyiramo gahoro, ushyiramo deyi utangiye. Ibyo bintu ndabyanga. Kuko kiriya kintu ushuka ngo ugiye kujya gukora, ugahita ugishyiramo cyangwa urabyibuka. Bya bindi wambwiraga ukomeje, ubundi byari bimeze bigenze gute? Oya, sunika gahoro. Oya, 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 bébé, oya, oya, gahoro, mbabarira. Yego be, ok, ngarenzaho akandi gatoya. Yego, chéri. Nshaka kuyimarira mu numva Oya. yagucika. Oya, urayimariramo ariko apana none, chéri. Aha. Gutya? Noneho gutyo, gutyo. Uretse chéri, uretse gucucumita cyane. Wenda ndabizi urambeshya kandi wabindeshya inshuro nyinshi ngo ugiye kugira gahoro, ugahita ucumita cyane. Inshuti yawe ufite urubura nkunda we. Noneho kuramo, urebe, kuramo do. Si se yagezemo yose? Wambaye igumishemo. Oya, kuramo murebe ukuntu igituba cyanjye gihita kimera. Wabonye yikuyemo? Kuramo gaturebe. Aha. Do hepfo gihita cyasaba kuko ndi kubonamo imbere. Chéri, gisubizemo. Ibyo nshaka. Chéri, ko nkwereka ibintu bintera Biraryoshye. Ariko ibintu bintera sentiment iyo uri kuyishyiramo ukayikuramo, nkareba kuriya ziriya nyama zo mo imbere zaturumbutse imbere kote, wagira ngo ngiye kubyara. Yego, mwongere uyikure. Banza ucumite, banza ucumite, ngakuramo. Nyazaho gato, chéri, nyazaho. Uri kubibona? Yewe chéri we, mana be, hano ukuntu utinda kurangiza kandi nari nabikubwiye ngo ntucumite cyane ko byaba biryoshye, si ibyo? Wagira gahoro. Bébé. Binkorere, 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 binkorere. Ujya kurangiza be. Binkorere. Ok, ngongere ucumite cyane turangiza. Ayiwe, oh chéri we, waranyishe we, mana iwe, yishe. Uri umugome, uri umugome. Oh, noneho urabibonye ko nanjye mpise ndangiza? Urabibonye? Ese ndapfuye, sindi kumva. Urabibonye ko nanjye mpise ndangiza do? Ndabonye uri gutitira nawe, ndapfuye ariko. Mbega imboro iryoshye we, wow. Mva. Cyakoze chéri, mu ndi iyo utangiye gucumita uri hafi kurangiza.